وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مفندمي أبغى أتكلم كذي دوسينجا أما سنجش يا منو تفوق بهرو هني ما أيجر تفوق تاني الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد دوسينجا سنجشو نمرونغو تقوها وين هنعمان محمد صلى الله عليه وسلم ممكن هنعمان بشمان جريف تصلوا كما رأيتموني أصلي نمسينجا ممكن هنعم بني سينجا نن هنعمان صلى الله عليه وسلم يقرأ جاي أما سنجش يا منو سينجا بتشي هني ما أما سنجشو يوم غروبا تيانغو سيجرو إيجا سينجا إيفوق تاني haba ari amasengesho y'amategeko cyangwa se amasengesho y'imigereka amasengesho y'amanywa muri sunna n'umugenzo w'intumwa nuko umuntu asenga buhoro hanyuma ayijoro umuntu agasenga avuga cyane hari abagaragaza zimwe mu mpamvu ariko impamvu ya mbere ikomeye kurusha indi no kwigana intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama no kugendera mu murongo w'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama no kubera ko iyi dini nta handi tuyikomora usibye ku ntumwa ibyo twazaniye intumwa ibyo ngibyo nibyo tutazaniye intumwa ibyo sibyo hanyuma hari izindi mpamvu zishobora kongerwamo nabamwe mu bamenyi nko kuba isengesho rya nijoro ubusanzwe abantu barasengeraga ahatagaragara bityo umuntu agasenga avuga cyane ku buryo nta cyamuhutaza cyangwa se nta wamugonga hanyuma kumanywa akaba agaragara bityo bikaba atari ngombwa ko asenga cyane kubera ko aba abonwa n'uwari wese izo ni mu mpamvu zitangwa ariko impamvu yo kuba dukurikira intumwa muri icyo gikorwa iyo ngiyo niyo mpamvu ikomeye kurusha izindi ni nayo umuyisilamu ashingiraho kandi anubakiraho wallahu a'lam.